Uru rutare ruzwi cyane nk'urutare rwa Kamegeri ruherereye mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango. Yahubwo muri kumwe mwami, yinewe shimo ni nemera rwose. Avuga inkomoko yo kwita urutare urwa Kamegeri, Munyaruhara Leonari avuga ko byavuye ku ngoma y'umwami Mibambwe Sekarongoro. Kiragano cy'umwami Mibambwe Sekarongoro gisanura. Uyu mukambwe wavukiye muri aka gace mu mwaka w'1931 avuga ko guhanisha Kamegeri igihano yarasabiye undi muntu ari ugushishoza k'umwami kandi ko byari bikwiye. Ahereye kuri ibi, Munyaruhara Leonari avuga ko abato muri ibi bihe bakagombye kubifataho nk'isomo ku bijyanye no gukemura amakimbirane hagati yabo. Mukajya inama yagukoshereje rukabyumvisha abasore nk'abo bakabyumva none bakajya hagati bati besha bakoshe mugenzi bagenda mu cyaro bajyaga baca umuntu ugita bajya baca umuntu inzoga bati bakuje baguca inzoga abagaho igicuma akaba n'ibindi batari guca inzoga iniye mukayitanga ndetse mu kintu nyaburi bakabaca n'inkahubwe bakayitanga uko yakoshije namwe rero mujye mwumvikana ubu nubeshyira umuntu bakuregera undi mugenzi we yo gutacura inkumbi avuga ati muri koko ni uratsinzwe ntuzongere baguhanisha ibintu byoroheje ariko batakukwiye kuri isi. Ibyabereye ku rutare rwitiriwe Kamegeri kandi ngo byanasize insigamigani igira iti bamugaraguje agati. Igiti yaryamye n'abamuhindura nk'abahindura ikijumba cyangwa ahindura umumati muziko cyangwa ahindura ikigori kumbabura ntikwashaka kumugira nyine agenda atyo rero. Kamegeri yatwitse ukubera ko ngo ari igihano yari ihaye umuntu ari umwami ukimusabye, umwami akumva ari ibintu bikomeye cyane atakwifuriza gukorera umuntu uwo ari we wese, bahitamo icyo gihano kugiha Kamegeri bamutwikira ahangaha. Ngendi Fisto Felix Abineza mu karere ka Ruhango ku rutare rwa Kamegeri ku bwa Royal TV.